Ni urunguru amushyira kandi urumva. None se ururabo nicyo kintu gisobanura Ikimenyetso urukundo? cy'urukundo. Gisobanura urukundo. Kuri Saint Valentin. Gisobanura ko umugabo se, ururabo rusobanura Kuri ko Saint umugabo. Valentin ururabo rusobanura kuba umugabo. Kuba umugabo. Yego. Ubu ururabo ngiye nkarusoroma ahantu, nkaruzana, nkaza kuruhereza umwana w'umukobwa, nta n'igiceri cy'icumi mfite mu mufuka, buriya bisobanuye ko mbaye umugabo kubera ko muhaye ururabo? Buriya rero ntabwo ari uko nta giceri cy'icumi mfite mu mufuka, ntabwo bose banyangira ubukene. None se bakwangira iki? Njyewe maze iminsi erega nkubona kuri social media, urumva habanje ngo witwa mukobwa Ariko bita mwagiye mureka bita abandi Miki. bana, mwagiye mureka Urumva abandi. umwe wakoze ubukwe Abantu bakuru yarakwanze. Kuki abantu Urumva? bakuru mwinjira? Uwitwa Queen nawe ngo yarakwanze. None se uje kuri Dana wacu ubu niho ubonye? None se ni twebwe nsina ngufi ku buryo ari huje. Nese ubu muzehe, reka tuganire, sibyo? Muri bakuru, bofure, muri bakuru, ariko si ubu abantu niba banyanga, namwe munyange kubera ko abandi banyanga? Hari impamvu bakwanga. Iyo mpamvu bakwanga se twe tuyigukundire? Twe turi iki se? Mbese basi nkuremo Ntabwo turi abantu se? Nkuremo ipantaro mupime niba ari n'uburebure, muri kingiye murebe ko mwujuje. Uburebure se? Ndetse mfungure umutima murebe niba ari mu mutima umenetse, Oya, murebe ko oya, niba ntabwo utaramenetse.